Kigaruka, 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 ni uko uyu mugore w'imico myiza ari, she's a woman in action. Ubundi mu magambo make, umbajije ngo uyu mugore w'imico myiza ni umugore umeze ute, I would say, navuga ibintu bibiri. Icya mbere navuga ngo ni umugore w'umukozi. Ariko uri mu mama, ukaba uri mu rugo, ariko ukaba udafite abana, ariko ukaba wita ku rugo rwawe, ukamenya ibirukwiriye, ukita ku mutware wawe, uri umukozi. Amen. Ntukemerere Satani n'amajwi y'abapagani kukubwira ko udakora. Gukora ntabwo ari ugusinya contrat ngo wagiye. Urashaka ko umutima w'umugabo wawe ukwishimira, ujye umugirira neza iminsi yose ukiriho. Amen. Ikindi kintu, niba ufite umwanya wo kujya umenya ibyo ko runaka barya, urukweto uriya yaje yambaye, reka wafite harimo iyo kwibwiriza. Ugomba kumubwiriza, ni wowe nyir'urugo, ukamumenyera imirimo akora, ukamubwira ati: "Dore wowe iyawe ni iyi." Ugapanga icyo bita delegation, ukamubwira ati: "Uzajya ukora iki n'iki." Bwacyo ukongera ukamubwira ati: "Noneho wibuke gukora iki n'iki." Ibyo ni byo byanditswe.